Yes, ladies and gentlemen, mbahaye ikaze muri Super Voice Season 1, nkwibutse ko iri ari rushanwa ritoranya umunyempano w'indashyikirwa mu kuririmba, umunyempano wahize abandi cyangwa se uzahiga abandi mu irushanwa ryo kuririmba. Iyi ni Super Voice Season 1, nkwibutse ko ari rushanwa rigiye kujya riba ngaruka mwaka, buri mwaka uzajya ubona umunyempano uhiga abandi mu kuririmba. By'umwihariko nkwibutse ko ari rushanwa rica kuri TV 1, ndetse ukaba ufite amahirwe yo kuba wahitamo umunyemano uhiga abandi, ukamuha amahirwe kugira ngo aze mu ba mbere cyangwa se abo wa mbere mu kwegukana ikigembo cya miliyoni y'amafaranga y'amanyarwanda, amafaranga ashobora kumufasha guhindurirwa ubuzima by'umwihariko mu mpano ye yo kuririmba. Iyi ni Super Voice Season 1, nge nitwa Yves Sebahizi, nkaba ndi umunyamakuru kuri TV 1, ndetse turi kumwe n'aba judge. Imani dufashe Emmanuel akaba ari we judge wacu wa mbere. Yes. Hagati turi kumwe na Uwitonze Clementine, benshi bamenye nka Tonze, nawe yasohoza abadukurikiye. Yes, welcome. Iburyo bwa Tons turi kumwe na Nsengiyumva Alphonse, CEO w'irushanwa akaba ari n'umujudge. Uyu munsi ari mu kanama nyemuramaka agiye kudufasha kugira ngo duhitemo umunyemano uhiga abandi. Alphonse, nawe tuguha ikaze. Yes. Umurage Live Band nayo nkwibutse ko ari band ishobora kuba yagufasha kugira ngo ibirori byawe bigende neza, by'umwihariko mu bijyanye no gucuranga. Shimire cyane Philos Production uri kudufasha kugira ngo aya mashusho abagereho neza cyane, ameze neza. Nkwibutse ko turi muri kimwe cya kane, ahangaha haraza gukomeza abanyemano umunani bari bukomeze, haziyongeraho abanyemano babiri bazahabwa amahirwe nawe udukurikiye binyuze kuri social media, hanyuma tujye muri kimwe cya kabiri tuzagera no kuri finale turebe wegukana miliyoni y'amanyarwanda. Reka twakire team ya mbere, JPZ na Ndizeye Ale. Welcome on the stage. Urakoze. Yeso Jepize, umushoma ya Super Voice Season 1. Mama yakufatanye na Ale kuri stage ya Battle Performance. Indirimbo twa Tula Vonga. Bye. Richie Liana and Iglesias. Ale. Urakoze. Amazina yanjye nitwa Ndabereye Ndizeye Ale. Aba nanjye ndi mu irushanwa rya Super Voice Season 1. Je gufatanya na JPZ. I don't know what it is, but she drives me crazy. I don't know what she does, but she drives me wild. Lord, she can let me be the man I wanna be. Or she can leave me happy, say, as a child. I don't know how it is, but she has the power. She can make me laugh when I wanna cry. Oh yeah. She tells that I'm in control, but I know it's just a lie. And I don't mind. No, she loves you tomorrow, like she loves you today. She can keep your heart guessing, but she's yours if she stays. And that's all it feels like to love a woman. It's to love a woman. Take it all away. Take it all away. Oh, whether it's wrong or right,
She loves you today. She can keep your heart guessing, but she knows if she stays. That's all it feels like. Will she love you tomorrow? Now she loves you today. She can keep your heart guessing, but she knows if she stays. And that's all it feels like. I wanna say, and that's all it feels like. Hey, that's all it feels like to love a woman. Yes, reka tubahamashyi. Mubikoze neza cyane, urakoze cyane JPZ, urakoze cyane Ale, mubikoze neza cyane. Reka duhe umwanya akanama nyemuramaka, gashobora kuba gafite comment, bashobora kurenza kuri performance yanyu. Murakoze JP na Ale, félicitations. Indirimbo mwarayitoje, en tout cas duo yarimeze neza cyane, nakunze uko mwagendaga mwaterina. Mwese muri abahanga ariko murabizi kurushanwa agomba kuvamo uwa mbere. Bonne chance. Ni byiza, biragaragara ko biteguye neza kandi barabitweretse nk'uko mugenzi wanjye abivuze. Urumva ko ijwi rimeze neza kandi bari kwaterina neza. Courage rero, ubwo wa mugani turi mu irushanwa turareba nuko abandi bari bu performing. Nanjye nabashimira JPZ Ale. Ndakeka bitari bworohe ko hagati yanyu kuvuga ngo harakomeza nde harasigara nde, ariko buriya amahirwe ni kuri mwese mumaze kubikorera. Usigara ntacika intege, imbere niho hakimeze neza. Navuga nti kuhaje mukomeze mu amahirwe na yanyu, turaza kureba ukomeza turababwira mu kanya. Yakoze. Tugiye gukomeza nirushanwa, tuyakomeza na team ya kabiri. Ni team igizwe na Niyibizi GC ndetse na Sebastien. Niyibizi na Sebastien, welcome on the stage. Amazina yanjye nitwa Niyibizi Jean Claude, nkaba ndi mu irushanwa rya Supra Voice. Uyu munsi tukaba twaje gukora indirimbo twahisemo kandi tukaba tubizeza ko iza kubashimisha. Murakoze. Yego. Sebastien. Nitwa Mugisha Sebastien. Nkaba ndi mu irushanwa Supra Voice, nkaba ndibuze gukora neza cyane njye na mugenzi wanjye, ariko nyine ukuntu dufatanyije hari ukuntu wiyizeye. Oya, wibwe ngo nta kuntu niyizeye. Yego, ndiyizeye. Ariko hari ahantu biba biri bugere nyine, ukagera kuri percentage, ugashyira kuri percentage. Zagotoza muzima bitubone ibyo dushaka gusa turihangana. Ubu bibaye ngombwa ko mba ngusezeyeho, nubwo nta mbaraga reka mbegerageze. Uziko kugusezera bingora, gusa muri uyu mwanya bibaye ngombwa kukubabaza sinashobora. Icyo ngusaba ni kimwe no kwihangana ntundize. Ntundize.
pretty with Windies. Windies. Pretty, pretty with Windies. Igira ino ngo sezere kuko mfite ikenega undi na marira uziko kugusezera bibora uzamura uyu mwanya bibaye ngombwa kukubabaza sinabishobora icyo ngusaba ni kimwe no kwihangana n'undi se Samurujo mwanya bibaye ngombwa kukubabaza sinashobora icyo gusaba ni kimwe no kwihangana ibintu ni byiza cyane umunyamwuka yabivuze neza aravuga ngo no kuva mu byiza tujya mu bindi murabona ko ibintu biri kugenda biba byiza cyane kurushaho abanyemano bacu bose ni beza reka duhe umwanya akanama nyemuramaka gafite comment bashobora gutera kuri performance yanyu yego yes gusa nibizi sinzi impamvu nabonye wahari ikibuga cyane Sebastien niko nabonye waga comment nkurikije uko wajya guperforming ariko ahandi byagenze neza yes asibatsiye nawe nakomeza kukwifuriza amahirwe yo gukomeza gukora cyane yes ah Sebastien urimo n'umukomedi ariko eh performance yari nziza cyane ari kuri nibizi ari nawe nibizi nakunze ukuntu wagendaga umanuka uzamuka ufite ijwi ryiza kandi hose ari hasi ari hejuru wagiye ujyamo neza Sebastien ufite ijwi ryiza harabura confidence kwigirira ikizere ikindi micro iyo uri gukora live ugomba kwirinda kuyifata gutya kuko wabonaga ko hari ahantu twakuburaga kandi ufite ijwi ryiza so ubutaha ujye ubyitaho cyane uri kuririmba micro ntukayipfuke ya ahandi nyine mwagerageje gusa irushanwa ni irushanwa good luck ikindi harimo stage nyine kugaragaza kutakoresheje imbaraga wabonaga ku ijwi uri kuri ahantu kure cyane koko byagusabye imbaraga kuri stage rero ugerageza kwerekana ko ibintu warabyitoje merci turakomeje na Supla Voice season 1 nkwibutse ko turi muri kimwe cya kane irushanwa ushobora kugiramo uruhare ujya kuri social media za Supla Voice ugahitamo umunyemano ukunogeye cyangwa se umunyemano ubona uhiga abandi nkwibutsa ko YouTube channel urajyaho wandike Supla Rwanda hanyuma nawe ushyigikire umunyemano ubona ubikwiye n'ukuri Instagram ni Supla Voice 10 Supla Voice 10:35 urajyaho ukore follow hanyuma ushyigikire umunyemano ubona ubikwiye reka twakire Cyuzuzo ndetse na Ntihogoza welcome on the stage hey nitwa Cyuzuzo sana se Gloria yes nkabandi umwe mubari mu irushanwa of course yego Nihogoza nitwa Claude Nihogoza ngiye kuririmbana na Gloria indirimbo yitwa Like I'm Gonna Lose You I must have dreaming in silver and gold like a scene from a movie that every broken heart knows we were working on close split second and you disappeared and then I was all alone woke up in tears with you by my side
breath of relief, and I realized knowing I promise tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Abahanzi batanga icyizere cyangwa se abanyemano batanga icyizere ku muziki nyarwanda mu myaka iri imbere turaza kuba dufite abahanzi bazamura ibendera ry'u Rwanda ku rwego mpuzamahanga n'ukuri mubikoze neza cyane kandi muririmba neza mufite amajwi meza Cyuzuzo afite ijwi ryiza pe biragaragara rwose ni ijwi riremereye kandi wumva ko riyunguruye kuraje rero rwose uzagera heza nihogoza uzi kuririmba ariko stage yawe irakonje n'uburyo uri kwifata kuri stage rwose gomba kubihindura kuririmba ko urabizi neza ariko stage urabona ko uracyifunze cyane niba ari ubwoba wa mugani nk'uko ubivuze watangiranye ubonye ko nyuma ugiye ushaka kwirekura ariko mbere watangiye rwose wifasha ukubona ariko impano yo urayifite courage muri abahanga twishimiye kureba performance yanyu ni performance nziza muri abahanga gusa ibyiza nibyo byinshi ariko comment ni nko kubabwira ngo courage mugende mukosora utuntu nko kuko imbere haba ari heza kandi mamuzagira ku ma stage akomeye kuri ntihogoza ufite ijwi ryiza
cyane. Yeah, ariko umuntu arikanga akavuga se ni ubikoze. You know? Harawuramo confidence. Donc ukusa nibyo uririmba ugaconvincing abantu, ukabemeza ukavuga uti ndashoboye. Eh vuga uti ndakazi. Yeah. Yeah, icyo kintu nyine cya confidence gusa nyine urabona wenda ushobora kuba ugeze kuri stage bitinze, ariko uri umuhanga ufite ijwi risoundinga neza, ntucike intege, ukomeze uzagendere iyi ntuza show uyirebe, urebe kano kaboko ukuntu ba nyine wabigize ibintu byoroshye kandi uri muri competition, ariko ijwi rirasohoka neza malgré iyo kuntu ugaragara, ariko ijwi risohoka neza. Komereza aho na kwa kundi wenda uri gukorana n'umuntu ugasa nk'uvuyemo, ugasa nk'umuhariye, menya kuyoboye hano uri umuhanzi ku giti cyawe. Courage, uza umuhanzi mwiza cyane. Kuri Cyuzuzo ufite ijwi ryiza cyane, ufite ijwi rikomeye, ufite ijwi ari hasi urahagera ari hejuru, ushobora koroshya, ushobora gushyiramo ibintu byose, gusa ni byiza ku muziki uruhuka. Yeah. Niba uri kuririmba ama adlibs biki ukagerageza kubikora, ariko ugaha abantu umwanya wo kukwinjoyinga, kuko ubuhanga bwinshi hari igihe buba bwiza, ariko hari n'igihe umuntu aruha kukumva kandi uririmba neza. Uzagerageze kujya uririmba kuko uri umuhanzi mpuzamahanga, ushobora kujya kuri stage ufite ijwi kabisa rya competing, ariko uzite kuri icyo kintu cyo gutuma umuziki umuntu akumva uko kuntu uririmba neza, akaguma akaryoherwa ntumunanize, kuko uririmba neza pe. Mukomereza ko haje mwarimu ufite indirimbo yashoboraga no gukura emosiyo kuba bareba mwese, kuba ari bo bakurikiye uburyo Gloria waririmbaga, uburyo winjiramo ku ijwi ryawe ntihogoza, ariko ni cya kindi bakubwiye waje utinze, watangiye kuririmba uri uvuga ngo winjiye kuri stage utinze cyane, bituma ya emosiyo yari kugaragara muri duo yanyu itinda kuza, ariko ku bindi byo navuga ngo kuhaje kandi bonne chance. Team tujye gukurikizaho ni team ya kane igizwe na Loje ndetse na Bonane. Tujye kubakira kuri stage niba bari hafi, twabakira. Welcome on the stage. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Bonane Amos, nanjye nkaba ndi mu irushanwa rya Super Voice. Murakoze. Urakoze cyane Bonane. Nanjye nitwa Nishimwe Roje, aba nanjye ndi mu irushanwa rya Super Voice. She's so insecure, she don't make love with the light, oh, yeah. So insecure, she don't wanna talk about leaving, no, yeah. And I'm so insecure when they see me, or she find another girl who make her happier than I. Nikiwa maji, mini cheesy, inastaka na kuhala. When you're naked, I see angels, and I hope you see the same. You're insecure, yeah, I'm insecure. Ah, oh baby, you're so insecure. Yeah, and I'm insecure. Ah, I'm so insecure. For some man a message in your phone, so insecure, I'm never telling you about it. Ooh, yeah. Ooh, when I swim on a t-shirt, and you never leave your house, you know make a bone. But let's talk about it. Yeah, yeah. Chini ya maji, siri machizi, tachunguzana, kipolisi, and your body is a movie, and I hope you see the same. You're insecure, hey, I'm insecure. Ah, oh man, you're insecure, hey, and I'm insecure. Ah, why are you still so insecure? Don't know where we're running from, and I'm breaking. But before we crash and burn, hope we see the light. I hope we see the light. Chini ya maji, sini machizi, twachunguzana, kipolisi. And you make it, it's a movie.
and I hope you see the same. Chini ya maji sini machizi twa chunguzana kipolisi. And your daddy is a movie and I hope you see the same. You're insecure. Yeah, I'm insecure. Oh, oh baby, you so insecure. Yeah, and I'm insecure. Ah, yeah, I'm insecure. Ah, yeah, I'm insecure. Ah. Thank you. Yes, murakoze cyane, Roger ndetse na Bonane, murakoze cyane mubikoze neza. Merci. Reka none duhe umwanya akanama nyemuramaka kugira ngo twumve comment, twumve icyo barenza kuri performance mwakoze. Roger na Bonane, mwiriwe neza. Yego, mwiriwe. Nakunze performance yanyu, nakunze interaction. Murabona ko mwa performinganaga mwari muri hamwe. Ikindi nababwira buri wese ku ruhare rwe ari Roger. Ufite ijwi ryiza. Stage rwose urayizi, komereza ushyiremo agatege, urabona ko umuntu kukureba uperforminga, wavamo umuhanzi ushyushya kabisa. Ya, na Bonane, nawe the same, urabona ko ibyo ukora urabikunze. Hanyuma ikindi, nakunze buri wese, wabonaga ko yiteguye nk'umuhanzi ku giti cye. Buri wese yagaragaje ubuhanga bwe, mbwira Bonane, confidence, ufite ijwi ryiza. Noneho prove abantu babwira utebana ndakazi. Ya kuko ijwi ryawe ukoresha visage emba wa ufite ijwi ryiza. Harabura kuri koresha noneho entrainement. Ariko uri umuhanzi mwiza akandi kanyuma navuga mu gihe indirimbo umuziki ni mugari. Wumva note ushaka kujya hejuru bikakugora mu gihe mumanuka. Aho mwazamukagara ukuntu abonaga biri kubagora mo gake. Nuvuga ngo mumanutse gato mwayikubita kabisa. Ariko ku rundi ruhande ukomeza imyitozo murimo abahanzi beza. Bonne chance. Performance yari nziza cyane rwose kuri mwese. Babonaga ko noneho ibintu byari bimeze neza. Roger, courage, Bonane nawe courage navuga ni uko mwabyitwayemo na comment babahaye muri groupe n'ubundi ziri bugorane kuvuga ngo harakomeza nde. Yakoze. Sawa. Tugeze kuri stage yuwitwa Rebecca ndetse na Pasi. Pasi na Rebecca, welcome on the stage. Cha nitwa nyo kwizera Pasi. Nkaba ndi mu marushanwa wa Supra Voice. Ya murakoze. Yes, Rebecca. Murakoze, amazina nitwa Bayisenga Rebecca. Ndi mu irushanwa rya Supra Voice. I will trust in you.
trust in you. Never we say I am strong. Trust in you. All right, murakoze cyane. Urakoze cyane Rebecca, urakoze cyane Pasi. Eka rero munyemerere duha umwanya akanama nyemuramaka. Hari comment byariyo byose bashobora kurenza kuri performance yanyu. Hari inama bashobora kubagira nkuko nabivuze, ushobora kudatahana amafaranga ariko ugatahana ubumenyi bwagufasha ubwo kugira ngo ukorere amafaranga, sibyo? Nkuko byagaragaraga indirimbo yari nziza. Yego, indirimbo yari so emotional cyane cyane rwose, ku buryo ako kantu twakabuzemo wabonaga ko bigiye kuza, ariko ukabona nyine muracyari kwifunga. Ariko wumvaga bimeze neza, kindi wumvaga ko mwihaye high note, kuvuga wumvaga mwashatse kujya hejuru cyane, ku buryo wumvaga ko muri kurwana no kugira ngo nyine mutahagera mukagira ikibazo. Ndabanza mbashimire kuri stage yanyu mwayiteguye mwambaye neza, ubona ko mwabivuganyeho bajyanishije rwose. Ako ni akantu keza uko mugaragara nabyo biba byiza. Mwahisemo indirimbo nziza, mwagerageje duo yanyu, hari ukuntu buri wese abonaga ari ku giti cye. Ariko nyine icyo nababwira, umuziki ni mugari. Courage Rebecca, gira imyiteguro myinshi cyane, ufite ijwi ryiza, soundinga neza, harabura gushyiramo ingufu. Watwawe uratwibagirwa pe, wasinziriye. Ubutaha nyine ujye wibuka ko hari public imbere yawe, mbese natwe tuzane twasinzire tukayatugaruka. Ariko byari byiza, mukomerezaho. Hanyuma Pasi, ufite nakunze ukuntu watangiye neza, uratumana urongera tuzamura, uzavamo umuhanzi mwiza, nawe ufite ijwi ryiza, harabura imyiteguro noneho no gutinyuka. Kandi koko Supra Voice yakoze neza kugira ngo ibahe stage nk'iyi ngiyi, mube mufite band ikomeye gutya. Muri abahanga kuba mushobora gutangira gutya kandi mukaririmba neza live, ntago ari ikintu kiba cyoroshye. Ariko nababwira ngo ntimucike intege, murabizi kwirushanwa nyine, mwese niyo mwa muri abahanga, irushanwa ni irushanwa. Rebecca, nta byinshi nakubwira, ni imbaraga no gushyiramo imbaraga ari mu miririmbire ari kuri stage, no gukomeza ya myiteguro nk'uko twakomeje kubivuga, no gushyiramo imbaraga, kuko nicyo kirimo kibura, ariko ni nacyo twashakaga kureba hano. Yawuturebe za mbaraga zawe nyine, ya duo yanyu uko iri bugende. Pasi, nawe birusaba gukomeza imyitozo cyane nk'uko bagenzi banjye babivuze. Ijwi rimeze neza, iyo witoje urabikora, ariko no gukomeza gukora cyane. So ahandi ni amahirwe gusa. Reka twakire kuri stage Holy Boys. Holy Boys nizere ko biteguye, ndetse na Uwera. Tujye kubakira kuri stage Holy Boys ndetse na Uwera. Welcome on the stage. Murakoze, nitwa Hirwa Patrick, nkaba mfite imyaka 20, nkaba ndi muri group ya Holy Boys, nkaba ndi mu marushanwa ya Supra Voice hamwe na mugenzi wanjye. Murakoze, nanjye nitwa Bu, ndi umwe mu bagize itsinda Holy Boys, natwe tukaba turi mu irushanwa rya Supra Voice. Murakoze, nitwa Uwera Marie Claire, nkaba ndi mu irushanwa rya Supra Voice. Murakoze. Simfita magambo yabivuko ko mbitekereza, uri inzuzi zanjye zakumanwa, ese mbyite paradiso.
singitandukanye umunsi n'ijoro kuko nibanera n'akazuba imitsi yanjye ihora ari Sunday cause of your love my baby mami nakupenda morning to night my desire my reason to live darling yo yeah I have malaika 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 nyefitaka malaika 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 oh malaika bivuga kenshi yo murakoze cyane Holy Boys barakoze cyane ubera urakoze cyane n'ukuri buravana zabashaka bagurira kantu mufite ni stage imwe muzo tubonye imeze neza mwari mwiteguye kandi nuko mwitwaye nuko muririmbye no ndirimbo navuga nti nta comment nyinshi nabishyiraho gye muraba star kabisa ariko Holy Boys mwe murakazi kuri swaga mwinjiye turavuga wow ya urabona ko bibarimo rwose ya ni byiza nk'umuhanzi nyine ukugaragara nabyo bituma abantu bakwiyumvamo cyane ndetse na uwera mwabonaga ko mwateguye kuri iyi ndirimbo nuza yanyu korabo yanyu ntago byahuraga kuri ngewe ya kuko ni indirimbo y'umusoliste uwera ntago ndakumva uririmba handi nubwa mbere nkubonye ako ntekeza kuzi kuririmba cyane ariko muri iyi ndirimbo nakubuze kuko urumva ni indirimbo ya Bravan right urabona hariya wagiye abantu bavuyemo wagiye Bravan ajya hejuru wowe wahise ujya hasi hasi ro yawe ntugereyo neza ariko ntekereza ko icyazampa andi mahirwe nkakumva kuko uri umuhanga nakumvishe courage ikindi haraho mwagonganaga buri wese mukarimbira icyarimwe tukabura uridinze ariko ni ibintu bisanzwe ya muri live bibaho gusa nababwira ngo courage murabizi ko competition mushobora kwa mwese muri abahanga ariko icyambere nuko mama mufitiye platform muzakomeze muri abahanzi rwose urwanda rufite impano bonne chance tons urakoze cyane arakandi kantu kuri passage harahantu mwakotoye namwe murabizi yego mwinjiragamo mbere mwabyinye mbere y'umuziki sawa yes urakoze cyane Emmanuel muraho neza nta kibazo mwabikoze neza none uko bijyanye na muzika
nuko tonzabigarutseho babonaga ko mwagonganiraga ku majwi mwaririmbaga amajwi abiri ariko kumva nanone arimo kuzamo abantu batatu kuntu ariko kuri njye rwose urugero nabona ari rwiza ndanashimira na Supra Voice kuba yarateganyije iki kintu urabona ko hari impano nubwo turi abajaji ariko biragaragara ko hari impano Benita ndetse na mukuru nibo bajya gukurikira kuri stage kugira ngo berekane ikibarimo impano imana yabashyizemo hanyuma natwe tubashyigikire murakoze cyane nitwa mukuru Brian nkabanje gufatana n'uyu mushiki wanje tujye kuririmba thinking out loud ya Ed Sheeran nawe yabibwira nitwa abimana Benita tukaba twaritabiriye irushanwa rya Supra Voice When the land don't walk like they used to before And the can't sweep you off your feet Will you move somewhere by the taste of my rhyme Will you ask your smile from your cheeks And darling I will be loving you till you're 17 Baby, my heart was still for rest hard 23 I think about how people fall in love in mysterious way Maybe just a touch of your hand We'll fall in love with you every single day I just wanna tell you I am Thinking out loud And baby, we found love right where we are And baby, we found love right where we are Murakoze cyane Wow, crazy! Ibintu birarenze cyane n'ukuri Umurage Band murakoze cyane Iyi team ntabwo ibaho Kanama nyemurama kumva ko mwigenje nokuri je wari nge nabareka bose ariko ibyo ari byo byose ubwo hari akanama nyemuramaka namwe murahitamo icyo gukora gusa ni beza baririmba neza pe muririmba neza amajwi meza performance nziza uburyo barebanaga none mwongere murebane gato turebe uburyo barebanaga nokuri mana nokuri imana igihe umugisha abaririmbye nkamwe ni byiza cyane birasa neza biraryoshye reka duhe umwanya kanama nyimuramaka kubwanje ku giti cyanje mugize performance nziza y'abantu babiri urakoze cyane ku buryo wumvaga amajwi ahura kuzamuka neza yari duwa nziza cyane rwose kuraje ndumva nta comment nyinshi umuntu yabagiraho ibyiza biri imbere urakoze cyane Emmanuel Tonzi Benita na mukuru muraho twishimiye performance yanyu tukani koraba yanyu yari ryoshye cyane mwari mugiye kutugeraho kubera ukuntu byaryoshye ya murajyanye biraza kutugora muri mwembi kuko buri wese ku ruhare rwe yakoze pe yakoze gusa Benita muri muzika
urumurimbyi mwiza cyane ufite n'ijwi ryiza cyane urabura confidence kandi kubwoba rwose ugomba kukarika kuko uri umustar ikindi uva n'ubifashe nk'ihame micro uvuga ukuna soundinga iyo uza kurekura hano wari kuba watwitse ubutaha ujye ubyibwiriza micro umenye kuyifata ariko nababwira ngo mukomerezaho murabaririmbyi beza antuka imbere ni heza courage murakoze cyane tonse urakoze cyane Alphonse iyo tuba turi butware groupe ari rushanwa rya groupe kuri groupe mwari kuba muri groupe navuga itsinzi rushanwa izamutse kuva uko twatangiye uko mwari mwateguye stage cyangwa ibitubonye nibikeye Brian byagenze bite actually n'indirimbo twahisemo twarebye indirimbo turayisakinga dusakinga ibintu bishobora kuba fit kuri twebwe turiya n'ibintu bijyanye n'amajwi yanjye ijwi ryanjye n'irye dukora practice nubwo byatugoye guhura twakoreshaga WhatsApp tugahuza amajwi tukagerageza ngamubwira it's okay tuzabikora ino tuzabikora ndabizi imana izabikora neza so icyo nicyo kintu cyane byanejeje cyane kuba twakiriwe ndishimye cyane nagushaka kubyumva seriously yes bimeze bite wowe wabyakiriye gute stage uko mwari mwayiteguye niko cyangwa harakantu kaburaga uko twari twateguye niko bigenze kandi n'Imana ishimwe cyane ndumva nta kindi narenzaho munyemerere dukomeze n'irushanwa ryacu tugeze kuri couple ya munani cyangwa se team ya munani igizwe na David ndetse na Josué David na Josué bagiye kudufasha niba bari hafi tubakire kuri stage yego yes David na Josué welcome on the stage yes ni David ni Josué ni David Josué Josué byagenze bite nahamagaye na konsubiza ashobora kwenda agiye kwishuri kuko ashobora kwiga secondaire nago makuru y'inyanzi neza okay gusa witeguye kuba wabikora wenyine nacyo zo nditeguye wenda nubwo wotware gukora na dahari ndagerageza nanjye nguri uragerageza yego okay egera hino koto ugiye gutangira wibwira kanama nyimuramaka hanyuma tugwe stage uririmbe murakoze nitwa David niyo mufasha ndirimba gospel music cyangwa se ndirimba zo kuramya no guhimbaza imana one love, let's get together, feel alright. One love, one heart, give thanks and a praise to the Lord, and how we feel alright. Whoa, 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 let them all pass all day. That he remarked, one love, there is one question I really love to ask. Is there a place for the hopeless sinner who has heart of mankind just to save his own and believe it? One love, one heart, let's get together. Feed all right. I say one love, one heart. Give thanks and a praise to the Lord, and I will feed all right. Come on. Yeah, let's get together to fight this holy Armageddon. So when money comes, there will be no doom. Half each of those whole chances closing up. There is no hiding in praise from the Father of creation. One love, one heart. Let's get together, feed all right. I say one love, one
hands and I pray to the Lord, and I will feel alright. Yes, conks, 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 kabisa. David, urakoze cyane n'ukuri. Murage band, mugiye kudufasha musubiremo aka kantu. David, nubwo uri wenyine, subiramo aka kantu gatoya. Twagiye. One love, one heart. Give thanks and a praise to the Lord, and I will feel alright. Give thanks. Give thanks and a praise to the Lord, and I will feel alright. Give thanks. Give thanks and a praise to the Lord, and I will feel alright. Yes, and David, urakoze cyane n'ukuri. Urakoze cyane. Reggae injana nziza cyane. David abikoze neza. Umurage band, you are the best. Muri abambere, muri abambere. Murakoze cyane. Urakoze cyane David. Reka duhe akanama nyemuramaka. David, uraho neza? Uraho. Watangiye ijwi ryawe ubwaryo ryatangiye ravuga ntebana ibintu ni hatari byantangaje ukuntu uririmbye mu reggae. Ukuvuga no kuririmba biratandukanye, ubundi si kenshi, ariko ufite ijwi ryiza cyane. Murakoze. Ya biranagoye kuba mwari mwateguye ari duo ukaza gukora wenyine ahari ama backup ukahakora, nakunze ukuntu wagendaga uhogoza bikagwamo, nicyo kijwi cyawe cyiza. Murakoze. Yakomerezaho. Ikindi nakubwira, umuziki ukuntu uririmba neza, gerageza na visage yawe iryohe. Yego. Ntubifate nk'intambara. Yego. Ucishe museke kuko uririmba neza pe. Ya ikindi utangira nyine naringize ngo lyrics hari ukuntu byagenze, ariko nyuma wese ugaruka biba byiza cyane. Ikindi nakubwira, uzanagerageza indirimbo zo hasi zifite kiyo hasi kabisa, ushaka kuba umuntu ushaka kudomina mu Rwanda kubera uwo mwihariko. Murakoze. Ya bonne chance. Yes, Tonzi urakoze cyane. Tonzi gifite micro nativumbura, urabona akora bashobora kuyibona ahubwo yatinze. Wow, urakoze cyane. David, nawe urabe wumva. Emmanuel, nganya nuwanye. Murakoze. Meze neza, David. Meze neza. Nanjye ndagushimira cyane ko, nanjye ndagushimira ko wabashije guperforminga neza kandi ukabyitwaramo neza. Biragoye bigeze ku munota wa nyuma, mugenzi wawe akabura, ariko ukoze ibintu nyine bidutunguye. Akenshi umwahita avuga ngo ubwo nanjye ndabiretse, ariko buriya umuhanzi ni uwuhatana kandi ubonye ko stage yikoze neza. Ikindi nakunze uburyo ijwi ryawe ryari terena, umvaga ko ijwi rimeze neza, aho washakaga kugera wahageraga. Murakoze. Courage. Yes, Emmanuel urakoze cyane. Alphonse, uri umuririmbyi wa gospel niko watangiye ubivuga. Yego. Nicyo cyatumye uhitamo One Love? Mama nahisemo One Love. Wenda nubwo hatarimo kuvuga ngo Imana ishimwe cyangwa se Yesu ahimbazwe, ariko ubu ni ubutumwa buri wese akeneye kumva ko ari urukundo, twese tugakundana, umutima umwe tugahuza ibintu byose. Icyo ni cyo Imana idusaba, n'undi itegeko ryayo rya mbere ni ugukundana. Comment naguha niyo bagenzi banjye baguhaye, ya yindi garuka gukoresha ijwi ryawe uko bigomba. Ufite ijwi rifite ingufu cyane. Kuva ku ndirimbo heruka gukora mu cyiciro kibanza byarumvikanaga, gusa haracyarimo kwa kwitinya kumva ko utabishoboye. Hari indirimbo ushoboye, nyamara indirimbo zose urazishoboye, amajwi yose ushobora kuyaririmba, waba uri hasi ku note yo hasi yo hejuru hose ushobora kuyikora. Icyo bigusaba ni ukumenya ya stage uri, ukamenya no kugomba kuyikora. Sawa, bonne chance. Murakoze. Yes, Alphonse arakoze cyane. David, reka twifuriza amahirwe n'imigisha. Murakoze cyane. Nzagera kure. Murakoze. Abahanzi bacu uko ari amatsinda umunani, bose baciye imbere, baciye imbere y'akanama nyemuramaka kugira ngo baririmbe. Ni byinshi bari bafite byo gukora, ni byinshi bari bafite bakerekana, bitewe n'umwanya twari dufite bagerageje kwerekana icyo bashoboye. Ahasigaye naho akanama nyemuramaka kugira ngo kadukiranure, gakiranure aba bahanzi, nubwo bigoye mu by'ukuri, kuko abahanzi bose ni beza, baririmbye neza, ba performance stage ziryoshye. Gusa turaza kubona abahanzi umunani bagomba gukomeza muri kimwe cya kabiri cya Supla Voice.